Bwana Ben rwose reka tugushimire hanyuma uduhereze iyo nkoni dukomeze ibiganiro kandi turabizi wavunitse tubahereye igihe kiri imbere cyane twagushimiye ibiganiro byiza watugejejeho twabikurikiye hanyuma dushimiye mugenzi wacu Brian utugejeho amakuru mu ruganda nkaba rongera ngo nakire na mugenzi wacu Aloyce Simpunga ubwo na Ben nakwakiriye birumvikana hanyuma ndumva tugiye gukomeza ikiganiro nk'itsinda ry'ubwanditsi bwa radio urumuri nk'uko twabiteganyije ko tuzaba tugira iki kiganiro nka rimwe mu cyumweru bidushobokeye bishobora kwiyongera bizaterwa n'ukuntu tuzabona umwanya kandi tuzabitegura tuzagira rero ikiganiro cya rimwe mu cyumweru kizajya kisesengura nk'ubwanditsi bwa radio urumuri dusesengura ibibazo tubona mu gihugu cyacu aha ndagira ngo nibutse ko radio urumuri ni ya societe civile hari igihe abantu bayumvaga ntibamenye ko ifite umwihariko wayo ntabwo ari nk'amaradiyo yose twumva nk'izo rumaze kutwibutsa bwana Ben radio urumuri ni radio societe civile ni ukuvuga radio izana ijwi ry'umuturage ikarigeza aho rigomba kumvikana igasubizayo iry'umuyobozi ikarigeza ku muturage ni ukuva ko ikora mu by'ukuri icyo twakwita chain mbese nko kubona igari y'umuntu anyonga kugira ngo umupira mbere n'inyuma bigende agomba kiriya kintu cyikaraga kugira ngo kibihuze niko rero radio urumuri imeze ku rwego rwa societe civile bikaba rero byumvikana ko twebwe inshingano zacu ntabwo ari ukuzajya kwiyamamaza si ukuzajya gusimbura ubutegetsi ahubwo ni ugukosora ubutegetsi tunakosora n'abashaka kubijyamo ngicyo igikoze intego yacu ya radiyo ngicyo gikoze intego ya societe civile kumvikanisha ijwi ry'umuturage tukamureba uko yaramutse tukareba uko yiriwe tukareba ibibazo afite twabona hari ababitsindagira badashaka ko bijya hagaragara tukabimwambura twebwe tukabimuvugira ngo tugomba gukora tukaba twatekereje ko mu rwego rwa radio urumuri tugomba gutegura ikiganiro kizajya kiba nk'uko nababwiye buri cyumweru icyo kiganiro kigasesengura ibibazo by'ingutu tubona mu gihugu cyacu kugeza ubu imyaka 27 irashize FPR ifashe ubutegetsi mu Rwanda hari ibibazo byabaga mu Rwanda hari ibibazo byabaye kubera intambara yabaye muri 90 hari ibibazo byavutse cyane bigakomera kubera itsembabwoko ryabaye mu Rwanda ibyo byose byasize ibindi bibazo bimwe bitewe n'ubuyobozi bwinjiye mu gihugu bushaka ko ibintu bigenda gutya ubundi busanzwe iyo ubuyobozi bwinjiye mu gihugu busimburanye n'ubundi cyane cyane mu matora ubwo buyobozi baba babutoye kubera ko hari ikintu bugaragaza ko buzakora kirushije ubwabubanjirije siko byagenze rero muri ubuyobozi bufite bwa FPR ni ubuyobozi bwaje mu rwego rw'intambara ntabwo rwasimburanye kubera amatora rwaje mu rwego rw'intambara birasa rero nk'aho bigaragara ko ibyo bateganya ibyo baje bateganya abaturage ubwabo ntibigeze bamenyekeshwa icyo babona bibagwa hejuru bagira imana bikaba byiza bagira ibyago bikaba imbogamizi bikabahangayikisha ikibabaje ni uko ibyinshi tubona muri kino gihe ibyinshi tubona bikorwa n'ubuyobozi buri mu Rwanda bwa FPR ni ibibazo gusa bizana ibibazo hanyuma ugasanga dufite ikibazo gikomeye twebwe abanyarwanda muri rusange nkaba nagira ngo mfite abavandimwe mukurikiye radio urumuri mbanahereye ndabona no kubasuhuza mbifuriza kongera kubona bushyashya kuko nari maze igihe kinini tutabonana kubera impamvu mugenzi wa Justine yabasobanuye kandi ishimira yababwiye ko byari ibibazo byo kwimuka kuko nibyo ntabwo mbitindaho cyane tuzagira igihe cyo kubigarukaho ariko si ntabwo usanga atari na ngombwa cyane icyangombwa ni uko guhera muri iki cyumweru kwa gatandatu umunsi wanjye wo gufata antene kuri radio urumuri tuzaba turi kumwe nkaba rero ntangiye mbere kuri wa kane muri iki kiganiro twavuze ko ari ikiganiro cy'ubwanditsi bwa radio urumuri buzajya bategurira buri cyumweru ariko Emmanuel baraguye cyane abantu bari
abantu bari bagukumbuye cyane nimba wimutse ari kubatumira bakaza kwirukana imbeba ugutangiye kuze ni paro byo byikapara ukoze cyane yishimishije no koko hari najya mbona n'inyandiko najya mbona za message zingeraho bari bo babaza ngo wari ngende Burundi nawe ngani nabyo bishoboka ntabwo nabikora urakoze kongera kubyibutsa ko hari abari badukumbiye kuko ni byiza cyane bigaragara ko aba hari igihango hagati yawe nabo ubwira kandi icyo gihango kigomba guhoraho tugomba kukibagarira ni nacyo nifuza ko muri ibiganiro tugomba kugira abakunzi bacu bajya bagaruka bakadukosora bakaduha inama bakadubwira uko batekereza ni ikintu cyangwa ngo urakoze rero Bwana Ben kuba wibukije ko hari abantu bajyaga bibaza aho nagannye usibye ko bajyaga bambona kuri chat no bazinengera inyuranye ariko ndari wese wese reka rero ngaruke ku cyo nyine twifuza ahubwo ugize neza nicyo twifuza ku banyarwanda badukurikira ni uko muri iki kiganiro ubwanditsi burasesengura ibibazo by'abaturage bajye baduha inama bajye batwungura inama bakadukebura bakatubwira icyo bumva bakeneye twavugaho kuko nk'uyu munsi nabicisha amatsiko uyu munsi najya ngo tuvuge ku nsanganyamatsiko ya abantu bita ivangura mu Rwanda ivangura mu Rwanda ahangaha ivangura ryibanda cyane cyane ku bintu byose bigize byagombye kugira akamaro abanyarwanda usanga hari ivangura mu bice binyuranye by'u Rwanda ugasanga hari abagomba kubigiraho uruhare n'abandi batagomba kubigiraho uruhare umuntu akabati ariko se bishoboka bite niba igihugu ari kimwe ukavuga ko abaturage ubuyobozi bukorera ari bamwe iryo vangura rishobora kuza gute ni ikintu kitumvikana ntabwo twumva ukuntu hagomba ko ubuyobozi bw'igihugu bwagombye gushingira ku ivangura bagenzi banjye rero turi kumwe uyu munsi ndagira ngo turebe koko uko abantu babivuga n'ibyo vangura mu Rwanda rihari riboneka hagana hehe riza n'ibihe bibazo ese ryatangiye igihe iki ese rizagira ingaruka zimeze gute niba ritarwanyije kuko mu by'ukuri niba abantu babivuga nuko icyo kibazo gihari hari abantu bari hanze y'igihugu hari abantu bari mu gihugu mu Rwanda abari hanze y'igihugu dufite ububasha n'ubushobozi bwo kuvuga bene ibyo bibazo kubiganiraho abari mu gihugu benshi usanga badafite ubwo bushobozi kuko bafite mu mwanya wo kugira ngo bavuge ibibazo byabo bafite ubwoba ntibatinyuka kuvuga ibibazo byabo ariko kutinda ku kibazo gipfukirana utakivuga niko kigenda kigara kiba kinini ukazasanga igihe uzashaka kugihagarukira uzasanga cyarabaye inganza marumbu utakigishoboye aha rero twagira ngo dutangire tubivuge hakiri kare ndababwira nti uyu munsi utangire kwivangwa rivuga mu gihugu hari ibindi bibazo bihari tuzagenda tugarukaho abantu bagenda bibaza ubu nta muntu mu Rwanda ukibaza impamvu hari abantu bafite uburenganzira bwo kwibuka ababo kubashyingura abandi batabufite iryo ryaba ari itegeko ryanditse muri iyo constitution niba u Rwanda bavuga ko ari igihugu cyagombye kugendera ku mategeko ko ntabwo cyari cyagenda ku mategeko cyagombye naho niho twagombye kugana ni iriye tegeko ribwira abanyarwanda ngo mwebwe mutegetse gushyingura abanyu abandi ntabwo mufite ubwo burenganzira iryo tegeko ni iriye uburi amahanga naramuka amenye ko icyo kibazo kiri mu Rwanda kuko abanyarwanda batinye kukivuga igihe kirageze ko abantu bakivuga bakagishyira hanze bakerekana ko ubuyobozi ubutegetsi buri mu Rwanda bubwira abanyarwanda igice kimwe cy'abanyarwanda ngo mwegufi mushobora gushyingura abanyu mukabaririra ariko abandi ikindi gice ntabwo mufite uburenganzira bwo kubashyingura ntimufite uburenganzira bwo kubaririra icyo ni ikibazo psikolojike cyo mu mutwe gishobora gutuma abaturage badafite uburenganzira bwo gushyingura ababo basara ni ukuvuga ko uzayobora igihugu kimwe abasazi n'abandi ukeka ko ari bazima ariko nta cyemeza ko ari bazima ibi rero ni ibibazo hari byinshi
nagira ngo bagenzi banje tugomba kwana muri kiganiro ndabona basa nkaho ndabona kandi Louise si mureba ariko nagira ngo mubaze niba twumva niba dukurikiye mubaze niba iki kibazo cyo kuvangura mu Rwanda yaracyumvise bwana Louise niba turi kumwe watubwira ndatekereza ko bagenzi banjye Louise ntamubona mu kanya si mureba ariko mu gihe atari yaza hari ababikozeho ubushakashatsi hari umuryango nka ibuka bose rengera bose wakoze ubushakashatsi kuri iki kibazo maze wandika impuruza y'umuryango ibuka bose rengera bose igamije kwamagana no gucironda bwoko iheza bwoko ivangura moko apartheid n'inzigo bikura mu mibanire hagati y'abanyarwanda bakoze akazi keza abantu muri uyu muryango ibuka rengera bose bakoze akazi keza cyane tuzagira igihe cyo kubigarukaho ndetse muri iki kiganiro nagiye ngo mbamenyeshe ko kuwa gatandatu ubunza bafite antenne mfite umutumirwa uwo ni uyobora uyu muryango na ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney tuzaganira kuri iki kibazo ku buryo bwimbitse tuzakiganiraho turebe icyo iyi mpuruza uyu muryango washyize ahagaragara icyo wabihereyeho waba uri ufite ibihe bibazo wabonye ibihe bibazo wakoze ubuhe bushakashatsi tuzabiganiraho rero ku wa gatandatu ku itariki ya 19 mu gihe cyanjye cya antene tuzaba turi kumwe na mugenzi wanjye ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana tuzagaruka kuri iki kibazo uyu munsi twagomba kureba hamwe n'itsinda rigize ubwanditsi bwa radiyo urumuri twagombye kureba uko iki kibazo kimeze bagenzi banjye benshi ntabwo babashije kuboneka ntabwo kubera impamvu nyine zinyuranye z'imirimo ariko ndatekereza ko turi kumwe na mugenzi wanjye Aloise nubwo atarimo kugaragara ndamubona ariko reka tumureke aze hanyuma atubwire nguyu turamufite Bwana Louise uratwumva ndakumva Bwana Emmanuel urakoze rero nagira ngo ikibazo wacyumvise ni abantu baravuga ko mu Rwanda hari ivangura ndibaza niba icyo kibazo cyabo cyarakugeze waba waracyumvise ni gishyashya iwawe waba ucyumviye kuri radiyo urumuri uyu munsi ese koko mu Rwanda hari ivangura ya umbabare natangiranye utubazo tekinike hano aho ndi ariko mutwihanganire twarutwa amajwi ariko tutwakemutse utwa amashusho natwo ntabwo twakemutse ariko turakora uko dushoboye turakubona neza uragaragara rwose urakoze kuba wateguye ikiganiro nicyo ngira ngo mbanze mpereho iki kiganiro ndibaza ko wagisobanuye nubwo hari bimwe ntumvise neza ni ikiganiro kisaba gitambuka kuri radiyo urumuri abanyamakuru twese tukagihuriraho tukagerageza gusesengura dukurikije inararibonye tuba twaravanye mu biganiro bitandukanye tuba twarateguye tugasesengura ikibazo kiri muri mu muryango nyarwanda ngira ngo rwose mbwire n'abadukurikiye ko icyo gitekerezo ariwe wagiye wagitekereje n'ubu ku maradiyo no ku mateleviziyo hirya no hino hatandukanye bagira ibiganiro bisa n'ibi ngibi ariko kuri radiyo urumuri ni initiative n'igitekerezo wagize ukitugejejeho twumva kiryoshye nta gushidikanya ko kiryohera n'abagikurikiye urakoze rero cyane naho ku nsanganyamatsiko wateguye uyu munsi wavugaga rwose nayo uwavuga yuko itari ingenzi mu buzima bw'abanyarwanda mu buzima bw'u Rwanda ngira ngo yaba yirengagije byinshi kuko ngira ngo n'abakurikiye ibiganiro ejo radiyo urumuri yateguye rwose ngira ngo bahera ku biganiro ejo twakoze aho apartheid ni ukuvuga kuvangura
abantu mu ibice cyangwa abantu ibice hakagira abatungwa agatoki ko ari abantu batangana n'abandi badahuye kimwe badasa kimwe n'abandi bityo badakwiye uburenganzira nk'ubw'abandi icyo nicyo apartheid ubundi ni ijambo ry'ikinyarwanda abazi ikinyarwanda wenda ba ariko n'utakizi yumva apart gushyira abantu ku ruhande gushyira abantu a part mu gifaransa iryo vangura rero mu Rwanda ubu ngubu ku butegetsi buriho rirahari cyane rirahari cyane warivuga ndetse ntiyari inyuma usibye ko no ku butegetsi bundi bwabanjirije ubu ngubu mu mateka y'u Rwanda rwose uko kuvangurana kwagiye kuranga abanyarwanda mu ngoma zitandukanye zatambutse mu mateka yacu ariko ndibaza ko ikiganiro wagiteguye kutuvuga ku ngoma iriho iyoboye u Rwanda ubu ngubu ariyo nkuko bakunze kubyivugira ya FPR ngo ni moteri iyoboye igihugu no kuvuga ko abandi andi mashyaka abandi izindi imbaraga zitandukanye mu gihugu bazikuba hafi na zero bakavuga bati ni twebwe tutariho iki gihugu nticyayoborwa nticyagenda reka rero tubarekere muri uwo mwanya bihaye maze ibyo tuvuga mu miyoborere bibavugweho ndumva ntabwo tuzaba tubapfobeje cyangwa se nibo niko bitwara nibo babyivugiye umwanya nibo babihaye natwe reka tubarekere ikintu cyo kuvangura abanyarwanda mu bice guca abanyarwanda mu bice ubu ngubu ni ikintu gikomeye cyane nigeze gutanga ibyo ngiye byamyibereho gyewe burya ujya kurishira ku rugo cy'ibyo niboneye n'amaso yanjye hari muzamirongo 90 95 aho rwose abantu kandi ubundi iyo mugenda muri ziriya taxi minibus zo hambere ubundi mpara abantu bahuje ingi umujyo aho mujya muhuje uburyo bwo kubaho ariko nkabona abantu bamwe baritaza abandi wende ibyo ntabwo umuntu yabishyira ku buyobozi ariko umuntu yabishyira muri rusange ku gice cy'abantu cyari gihari cyiyumva ko gisumba abandi ko badakwiye kwicarana n'abandi ku ntebe z'iyo modoka umuntu yabona abandi baje kwicara cyangwa kareba mu modoka yabona hari abantu bicaye mu runaka icyo gihe akenshi biba bishingiye ku moko kuko ibyiza no kuvugisha amagambo akwiye umuntu akareba muri taxi minibus yareba abayirimo ari ubwoko runaka akigirayo akisubirayo agatiga ikurikiyeho aruzi buretse none se ubwo mu Rwanda hari ubwoko buhari mu Rwanda nta bwoko buhari ahubwo we nshobora kuba wibeshye gatoya sinzi uko bibonaga ubwoko bwa nta bucyo mu Rwanda ushobora kuba wibeshye ya aho rero ahutunza gatoki ni heza cyane kuko ubundi iyo hari ivangura ryeruye abantu bamenya ukuntu ikibazo bagikiza ariko rero ndagira hanga ngo nerekane ubwo buryo FPR yakoresheje bwo kuzana ivangura itaryeruye ikavuga yuko irirwanya ariko wajya kureba mu ngiro ugasanga ifite ivangura yirusha n'iry'ingoma zayibanjirije impamvu mvuga ko ivangura rya FPR ruta iry'abandi nuko abandi bo nibura batitwararikaga cyangwa se ngo bazane mu ibintu by'ibinyoma ariko rero kuvuga ko abantu wasanze bamaze imyaka magana barimo amoko atatu barimo abahutu barimo abatwa barimo abatutsi hanyuma ukavuga ngo abo bantu ngo guhera uyu munsi ntabakiriho waba ukoresheje iyihe maji yo kuzimiza
abantu uburyo babayeho imitwarire uburyo ubwo bushobozi ko n'Imana itarabudukorera FPR irusha Imana ubushobozi ibyo rero impamvu yabikoze katurase ku ntego impamvu yabikoze ni ukubiri yagira ngo yimakaze ironda bwoko nivangura bwoko yitwaje yuko nta bwoko bukiriho noneho ntihagira uyibishinja kuko izavuga iti wowe uzanye ivangura moko kandi twebwe amoko twarayaretse nta mutu kiturimo nta mutu kiturimo nta mutu kiturimo noneho uravuga ngo abatutsi bari kuryamira abahutu kandi batakiriho ubwo rero yagira ngo ivangura moko iyo yiteguye gukora yiteguraga gukora iri gukora ubu ngubu bitazayishinjwa ibyo rero nkabona ari ugusuzugura abanyarwanda FPR ifite ukuntu yaje ikabona ko abanyarwanda hari basanzwe mu gihugu abanyarwanda muri rusange hari abantu batazi ubwenge cyangwa se umuntu yabindikiranya bagaceceka yaribeshye aho ngaho kuko abanyarwanda b'iki gihe ntabwo ari abanyarwanda bo mu myaka 50-60 yashize abanyarwanda b'iki gihe tuzi ibyatubayeho twigiye ku mateka y'ivangura moko yakozwe n'abandi yabaye mu cya gihugu ntabwo dushobora kwemera ko FPR nubwo yaba yashyizeho ako kantu ko gutwikira ngo yo yavanyeho amoko ngo iducemo ibice ngo yimakaze igironda koko ngo ntitubibone ntitubivuge turabibona kandi tuzabivuga nta muntu nubwo waba uri igipfamaso gute utareba ukuntu mu ngabo abayoboye ingabo bose baturuka mu bwoko bumwe bw'abatutsi umuntu utabibona ubu ngubu afite impamvu ze ariko nuko ntabwo ari uko bitagaragara abayoboye amasosiyete cyangwa se ibigo bishamikiye kuri leta izo za komisiyo ibyo bigo bishamikiye kuri leta ababiyoboye bose ntabwo 98% wasanga bava mu bwoko bumwe bw'abatutsi ibyo ndabihamya ndabivuga rwose mpereye ku mariste ajya kurwa acicikana hano ku mbuga nkoranyambaga kandi yanyayo ivangura rero ubu ngubu uburyo rikorwa ku buryo ku kigero kitigeze kibaho mu zindi ngoma ifite imyaka yarenze 60 mu kuvuga ko nabonye ingoma nibura ebyiri izo ngoma ebyiri ntabwo zari shyashya zari zifite nazo akantu ko kuvangura karimo kwimakaza cyangwa se gushaka guha avantage ubwoko bunubu ariko barekeraga ubundi bwoko nabwo agakeregeshwa babufataga nk'abantu ariko iyo urebye FPR ukuntu ifata ubwoko bumwe reka nguhe urugero mfite ingero nyinshi burya ingero nizo zigisha neza kurusha kuvuga amagambo bwana Emmanuel reka tujye mu mategeko ubwayo amategeko ubwayo y'u Rwanda buriya uzi ko arimo ivanguramoko na apartheid niheza dufate amategeko ashyiraho imiryango za association amategeko ashyiraho za association amategeko ashyiraho amashyaka ya politiki ubundi avuga yuko nta shyaka nta muryango ugomba gushingira ku bwoko ibyo bikaba ari byiza amategeko akaba arabivuga ariko iyo urebye leta ijya ishyiraho association y'abatutsi bacitse ku icumu ya genocide tuvuge za ARG JRG izo ni association zifite ubuzima gatozi
zigengwa n'amategeko agenga za association no kuvuga imiryango idaharanira inyungu mu Rwanda ariko iyo miryango ntabwo ishobora kwinjira muri umuntu no kuvuga ko niyo mbyumva neza wacitse ku icu muri umuntu ntabwo ushobora kwinjira muri uwo muryango cyangwa nta muntu ucika cumi eh nta mupfakazi w'umuhutu ushobora kujya muri Avega kandi izo association zashyizweho na leta ahubwo leta izitangamo n'inkunga aho ngaho honyine arahagije kugira ngo tubone ukuntu bivuye mu mategeko na leta n'uburyo igihugu kiyobowe icyo gihugu kimbakaje ivangura ivangura moko bikibinyujije no mu mategeko kishe ubwayo ubwacyo kandi ayo mategeko ubundi abibuza anabihana urwo ni urugero nagira ngo ntangi ruze mu mategeko nta wayivuga ngo araruhakana ngo cyangwa se ibyo ubihakana ajye mu mategeko arebe buri munsi wenda ndaza kumfite izindi ngero za buri munsi tuzaza kuzigarukaho bwana Emmanuel Senga uzikomeze cyane kuko ikiganiro cy'uyu munsi ni intangiriro no kugira ngo dukebure abanyarwanda bamenye ko hari ibibazo nabo barabizi turabizi ariko noneho bashaka uburyo wo kubivuga ntacyo bimaze kumenya ko hari ibibazo ukakomeza ukabiceceka icyo gihe nta bibazo biba biriho ikibazo ni icyagaragaye ikibazo ni igishakirwa umuti ikibazo ni ikizabonerwa igisubizo n'ibyo bintu byose bigaragara kandi ugize neza kuba uduhaye ayo mayeri kuko byose bishingiye ku mayeri kubwira abantu ngo nta moko aba mu Rwanda warangiye ukagira abantu bahurizwa n'ubwoko bakajya mu muryango ukanemerwa ku rwego rw'amategeko iryo ni ikosa ubuntu ku rwego rw'amategeko ni n'ikosa mu mibanire y'abantu n'abandi ibyo rero ni ukugira ngo abanyarwanda babimenye babitahure banabivuge kuko nibatabivuga bizakomeza bikorwe kugeza igihe isi izashyirira cyangwa igihe ubutegetsi bwa FPR buzagumaho igihe rero cyari kigeze kugira ngo abantu babivuge uravuga uti ngo mfite izindi ngero nagira ngo tubaze tujye aho ngaho ko kuvana mu ubwoko mu Rwanda kuvana wabisobanura uravuga uti ni ukugira ngo bazakore iryo vangura mu mayeri none se abantu bafite aho bahurira bavuga ko habaye jenoside yakorewe abatutsi jenoside yakorewe abatutsi ubwo hagombye kuba hari mu Rwanda nta bazungu bari gukora jenoside ni ukuvuga ko jenoside yakorewe abatutsi yakozwe n'abahutu n'abatwa bayikorera abatutsi ni ko umuntu yabyumva bizagenda bite rero kugira ngo ibyo bintu uzavuga ko hari jenoside yakorewe abatutsi kandi uvuge ko nta moko ahari uzerekana ute ko habaho abatutsi nkeka noneho ndatekereza ko ariho bishaka kugana ni ukuvuga ko abatutsi bazaba ari bo banyarwanda nicyo bishaka kuvuga kuko niba ari bo bonyine bazemerwa kuvuga ko ari bazavuga ko ari abatutsi abatutsi niho bagiye kuba abanyarwanda bose ni ukuvuga ko twe tugiye kuba abatutsi rero niko mbitekereza kereka mbwira uko byumva agaragarizaga sinzi hari amagambo umuntu yavuga wenda bikaba gutukana kandi atabishakaga niho nagaragarizaga gutekereza kutanyuze kutaboneye kwa FPR kuko kumvisha abantu ko ubwoko butabaho mu gihugu ariko ubwoko ushaka ku kwimakaza no gusumbisha ubundi mu gihe ushaka kubikora ukabutangaza ukabushyira imbere ukabwemera ukabwemeza icyo gihe ni ugufata abandi bantu nk'ibicucu ni ugufata abanyarwanda nk'ibicucu ntabwo rero turi ibicucu byose turabireba abanyarwanda bose bariya banyarwanda ubona ku misozi FPR bavuga ngo FPR yacu yugiye mu mitima yawo ibi ngibi ndi kuvuga byose barabibona barabizi ibintu mu mitima yawo gusa
tugaruke ku muco wacu nk'abanyarwanda wo gukeza uwimye wo kwanga kuvuga ikikubabaza ikikuri ku mutima ikikurya ngo n'umutware n'umutware ibyo ni byacu tugomba kubibana nabyo ariko nubwo ari imico yagombye guhinduka imana ishimwe ko biri kugenda bihinduka uko ingoma iriho igenda irushaho kubabaza abanyarwanda niko bagenda basohora ibibari mu myaka arizi urakoze cyane buri uko dutine ntambwira cyo ruzija kandi ugashyashya kandi ka nshaka ko tuvugaho uravuga umuco w'abanyarwanda wo kudatinyuka kuvuga ibibazo ngo ni umuco ngo kumera neza bwana Louise nyitangira wari ugifite ibyo bibazo by'ikoranabuhanga by'ibyuma navuze ko twebwe nka sosiyete sivile turi hagati y'umunyarwanda uyoborwa n'umuyobora turi croix de transmission bivuze mu gifaransa ni ukuvuga ko turi umuhuza niba dushaka kubyuma mu kinyarwanda turi umuhuza hagati tuzafata ibitekerezo by'umunyarwanda akababare ko kose tugashyira imbere y'umuyobozi tukazana amategeko ibyifuzo by'umuyobozi tukabishyira ku muturage kugira ngo tubahuze none twebwe turashaka kumvikanisha ko umunyarwanda yiyemereye kuzajya ababara agaceceka noneho tukabigira umuco kandi tukawukomeza tukawusingiza ese nitwa dukwiye kugera ku kigero noneho cyo gutera intambwe ngo abanyarwanda dutere intambwe kubera ko amateka yatubayeho yatugizemo yaraduhindanyije kandi yaduturutse aho hantu tugenda dukikira ko kutavugisha ukuri kutavuga ibyo twumva umuntu akababara agashinjagira ababara ngo imfura ngo ishinjagira ishira uzashinjagira ushira kugeza n'igihe uzacika ibisebe uzacika ukuguru uzafata imbago wavuze ikibazo ufite bakakuvura hakiri kare aho hantu ndagira ngo umfashe mugenzi wacu Ben nawe aragarutse ahadusanze mu kiganiro umfashe twumvishe abanyarwanda ko igihe kigeze bagomba kuvuga akababaro kabo hari ibintu tuza kugenda tuvumbura muri iki kiganiro bavuze uti ndagenda mbaye izindi ngero kuri buri rugero turagenda twerekana ukuntu abanyarwanda bakwiye kubivuga bagasohoka muri buriya bwoba cyangwa se muri kariya kamenyero ko kumva ko umuntu agomba guceceka ibintu reka nkureke ubanze ukomeze karibu bwana Ben nawe kandi reka nkongerere mfatire aho ngaho wari ugeze mu kiganiro cy'ejo navugaga uburyo abana bo muri Soweto 2020 bagiye mu muhanda kugira ngo bagashaka buhake babavaneho politiki bari babazanyeho yo kujya yo kuba shyiramo ururimi rwa bagashaka buhake ntabwo bari bageze no ku 10%. Abana baturuka muri 80% by'abaturage bagashaka buhake bashaka yuko biga mu rurimi rwabo 10%. Abana barabyanga bo muri Afrika y'Epfo Johannesburg Soweto rwose narahageze narahiboneye abaturage baho twariganiriye bajya mu mihanda abana 2020 niho barasiye bagashaka buhake barasiye abo bana nyine hapfamo n'uriya Hector Peterson wabaye ikirangire nagereranyaga ukuntu abo bana bo batinyutse bakajya mu muhanda kubera ururimi gashaka buhake yaje kubigisha rutari urwabo rutari gakondo yabo mu Rwanda FPR yavuye muri Uganda ni igihugu kivuga icyongereza FPR ntabwo yaje ari na 5% b'abaturage bari bari mu gihugu imbere abaturage bari bari mu gihugu imbere twiga twize mu kinyarwanda no mu gifaransa nirwo rwa rurimi gakondo y'imyigishirize yo mu Rwanda FPRG ifata ururimi rw'aba bandi bategeze kuri 5% ishaka ko rwigwa mu n'ababandi barenga 95%. Ingaruka turazizi
ireme ry'uburezi tuzi aho ryagiye tuzi kurigereranya ireme ry'uburezi mbere yuko FPR yabize yazanye ngo bijye mu cyongereza na nyuma yaho bamaze kukigamo tuzi aho ireme ry'uburezi ryageze ariko abana mu Rwanda bo mu Rwanda n'ababyeyi babo nta n'umwuka bavuye mu mazuru iyo uvuga rero uti abanyarwanda ikintu cyo gushinga icumu tubibona ko turi kubabara tuba tubyumva tuba tubireba hanyuma ntitubivuge tuti nyabuna icyo kintu ni umuco aho uturuka ngira ngo ni kure simpazi nange ariko jyewe ni umuco nanga rwose wampa uburyo na uhinduraho ndi kimwe nk'ibyo wavugaga rwose umuco wari ukwiye guhinduka navugaga rero mu kanya nti Imana ishimwe ko uko Abanyarwanda bagenda barenganywa bagezwa kure mu kurenganywa niko bagenda bibuka bati natwe uyu muco twagombye kuyivanamo uko Abanyarwanda bavugaga agahinda kabo muri 95 96 kandi nabwo bari bagafite siko ntago babivugaga ntago nta n'umwuka bavuga mu mazuru nta n'umuntu n'umwe yaguruka ariko ubu ngubu busigaye ugira gutya kumva umunyamakuru kanaka kumva umuntu YouTube kanaka kumva abaturage tuyatwerekana ama video hano barenganijwe muri za Rusizi muri za Rubavu muri za Kibakaba bati ibyo ntago tubyemera ati rwose turabubaha ingoma iki ariko ati ariko aka karengane tugirirwa ubutegeka hejuru perezida arakazi burya niko bihitangira nibyo navuga nti Imana ishimwe ko abanyarwanda batangiye kujya babyumva bakumva ko bagomba kuvuga karengane kabo ariko hano turarengana ese umu perezida arabizi burya ni intambwe ikomeye ariko arayize nimba nakumvise neza wavuze uti uyu muco wavuye kure nibyo ntabwo nibaza ko uyu muco uje kugiye cya FPL kuko ntago aribo bazanye amazina ya Bakarimunda Hisha Munda na yandi nkayo kuko ni kwita umwana Karimunda ukamwita Hisha Munda kure ni munda ka mutima na yandi mazina nkayo ngayo nibaza yuko wisha munda ariyo nkomoko y'iki kintu umwana umwise Karimunda bisobanura ngo ntabwo gasohoka kasigaye yo munda ntabwo hari n'umugani na usanza hari Burundi no mu Rwanda bavuga ngo umunyarwanda guhisha kwa kwanga na ukamuhisha kubizi hanyuma hakaba amazina ya mbabamo mbazi bisobanura ngo ntacyo ari buze gukora ntacyo yavuga kindi reka babemo abazi abandi ugasanga uwo muco ntago uri mu Rwanda gusa ugasanga no mu Burundi uwo muco urahari no muri Uganda n'ahandi ugasanga nko mu Burundi hariho nk'amazina ya bahica Burundi kandi ari igihugu ciwe noneho ukibaze utese mu Rwanda uyu muco wo kutavuga wahisha munda amazina ya bandorere nzabandora kuko byaramurenze we ashigaje kureba ni nzabandora ese murabona uyu muco wabahisha munda wakari munda wanzabandora murabona ushobora gucika mu banyarwanda kuko ararindira rebe iyo bizajya nzabandora ntega maherezo ari amazina ya bantega maherezo we ntabwo ashaka ko birangira uwo munsi ateza amaherezo yabyo nzabandeba nzabandora reka ugasanga umuryango urimo Karimunda ukabamo Hisha Munda ukabamo Nzabandora na Ndorere bene uravuze uti ese umuco ubona ko uyu muco waba waravuye kure ufite ishingiro mu banyarwanda atari FPL gusa nubwo nayo
nayo turi buze kugenda tuvuga uhere muri 95 aho natangiye kubonera umunyarwanda umunyarwanda w'i Rwanda n'umunyarwanda uvuye hanze hanyuma akabamo n'amacakubiri bano n'abasopecya bano naba gutyo gutyo abasajya abandi bakaba gutyo ese ntago intandaro yaba cyangwa se foundation ntago yaba yaraje kuva kera nabano na FPR ikaba yaraje isanga intero nyirurugo yateye ikaba ariyo yikiriza uko bivuga uko nyine nange nabivuze uturuka kure iyo ngiyo ariko icyo bita culture umuntu wasomye ibitabo bya basenguru n'abari abanyafrika bagize uruhare mu kubohora Afrika bavisakira na za independence bavugaga cyane ku muco umuco w'abanyafrika niwo wari wabatindije kwibohora ingoyi y'igikoloni n'ubu ngubu tuvuga ngo twabonye independence uwo muco wacu uracyadutsikamiye umuco rero uturuka kure koko ariko nagira ngo mbwire Ben ku muco nubwo udacika ni na bibi guca umuco ni ikintu kibi ariko umuco urevuriwa ni ukuvuga ngo ugenda guhindagurika uko uhura n'indi hari impamvu zitandukanye zituma umuco ugenda uhinduka harimo no guhura n'indi mico y'ahandi kera tuvuge nk'ibi bya réseaux sociaux izi mbuga nkoranyambaga wibwira ko nta ngaruka bigira ku muco nubwo wari wakera kangana iki umunyarwanda uwo ari we wese afite smartphone ajya kuri murandasi ibyo abonaho ibyo ahuraho n'imico y'abandi y'ahandi bigira ingaruka ku muco we uburyo yitwaraga bigenda bihinduka kuko nkurikije ibyo abo bahanga bavuga ku byerekeranye n'ihura ry'imico bavuga yuko hello Emmanuel ugiye kuri mute niba ushaka kuvuga kuri telefone ko turakumva bivuga ko iyo imico ihuye umuco ugahura n'undi muco w'amahanga hagomba kuba kuvana icyiza mu muco w'abandi wowe utari ufite umuco wawe ukakigira icyawe ariko ibibi byabo by'umuco wabo ukabireka aho rero niho hinjiramo twaze tuvuga ubuyobozi aho niho hinjiramo ubuyobozi turi kuvuga FPR icyo gihe iyo mico ni abayobozi bagomba kureba niba umuco gakondo w'igihugu bayoboye uri utari gutwarwa n'ibibi bakura mu mico y'ahantu hakaba ingamba za politiki z'umuco niyo mpamvu habaho za minisiteri y'umuco niyo mpamvu habaho za minisiteri zitandukanye zijyana mu kuyobora umuryango aho ari ukugira ngo uwo muryango utavoma ibibi mu mico y'ahandi ahubwo bagatuma umuryango uvoma ibyiza mu mico y'ahandi utari ufite ariko ibibi ukayibarekera rero Ben nagira ngo nkwereke ko umuco ntabwo ugomba gucika hari imizi yawo hari n'icyizaga muri ayo mazina bavugaga kisha munda karimunda ntabwo ari bibi kubikoresha nabi nicyo kibazo ibyo rero niho navugaga yuko ubuyobozi bugomba kugira politiki y'umuco twari turi kuvuga ibyerekeranye n'ivanguramoko ivangura iryo ari ryo ryose guca abantu mu bice kugira ibice bisuzugurwa cyangwa bishyirwa hasi cyangwa se byimwa ku byiza by'igihugu hakagira ibindi bice byimakazwa cyangwa bihabwa byinshi kurusha ibyo nabyo
burya urebye neza wasanga bivomeka muri uwo muco mu muco kuko hari umuco erega nk'ibyo turi kuvuga nk'ibihugu tubamo by'Iburayi muri Amerika n'ahandi uziko hari imyaka na myaka na myaka nabo bari bafite imico imeze nk'iyo ariko se ubu ngubu biracyashoboka iwawo no ni ikimenyetso kindi kikwereka yuko umuco ugenda uhinduka uko ugenda uhura n'ibintu bitandukanye biwugiraho ingaruka n'abanyarwanda nabo hariya bacecekaga ijana ku ijana navuze muri 95 ubu ngubu se biracyari kimwe no no notekereza mu myihangane aruzi nzaza hari mugenzi wacu mugenzi wacu Justine ucomotse afite isogondi imwe reka tumuhinde ukuru nyarutse rwose afite aradusaba afite isogondi imwe bwana Celestine turakumva mukoze mukamere cyane mwiriwe neza muranyumva nimuhora n'Imana umuhore nawe murakoze rwose mfite rwose umuntu umwe gusa nuko ndaba n'ubundi ikiganiro kimo kigenda neza kandi n'ubundi imyuto irimo gushira nagiye rwose mbanza ndabona ngushimire bwana Manuel Senga kuri aka gitekerezo kiza gusa yagize kibuza kino kiganiro ni ikiganiro ndeba kizazana umusaruro mwiza kugira ngo abanyarwanda batinyuke kuvugisha ukuri batinyuke kuvuga ibibazo bibabangamiye kandi bareba birengagiza bahitamo guhisha mu nda umugani wa Ben bwa mukanya bogetamo kuba bango mbarimo mbazi wende nyakoze mbanza ngushimire cyane kuri yo nyine kuri kino gitekerezo muri rusange wazanye rwose kuri radio urumuri nongere rwose mbwira abari radio urumuri rwose ko radio urumuri ihora ishaka ibintu bya bishya ibintu biza kugira ngo bafashe kugira ngo bumve ibazo byabo kurushaho ariko cyane cyane n'abashikaza kugira ngo bahagurukire guharanira ko ibazo byakemuka reka aho ntiyatinze ko yemfite ibintu by'amiki yange ndi mu bikarito uyu munsi ndakora amajoro ingiye mu mavuzi uyu munsi nagumye kwikurikira ngenda ntembera muri kuruwara aho ndaho ngaho ariko urumva ndanga ndagumye kuribwa ribwa pe hari umugani wa wawundi hari ikintu gikomeye mwavuze kitwa ivangura nge naratekereza ko tuzata idose n'ingingo tutari burangize uyu munsi kuko ni ingingo zaba ndende cyane ufite kurebera mu nzego zitandukanye nabone rwose umunsi mwatangiye kuyiha icyo nuko kita iteruriro cyangwa se iriburiro cyangwa se intangiriro introduction ariko ntekereza ko ushaka rwose muzagende mugere mu mizi nanjye gutakwa kandi mbamo hari rwose mbafashe tujye mu mizi tujye mu rwego runuru ese mu gisirikare imeze gute ese mu wakoze bete imeze gute ese mu byerekeye ubukungu imeze gute ese mu byerekeye entreprise zitandukanye imeze gute ese muri mabanki imeze gute rwose tujye mu mizi rwose tubicukumbure tubirebe ko dufite dufite ubushobozi dufite ubumenyi dufite le donnes zose zabona kugira ngo tubicukumbure bigaragare rwose abazi kujya radio muri babe basobanukiwe neza rwose rwose ndagiye gushimira rwose kandi igihe rwose ntuzayinone rwose uzayite mu mizi rwose tuyicukumbure tuyigaranzure kugira ngo abantu bose bayumve neza basobanukirwe neza ku byerekeye n'ivangura rero arabizi atanga akantu ka anecdote yakambayeho mu gihe ari muri tagisi yarakambayeho rwose nanjye birantangaza kera nyirinya kinama n'inkinama n'igeze kuva rwose ntahanjya mu rugo muri 93 94 gatangira rwose 94 uzuko uzuko irantambara yahanije hanuze turi muri vacance ndi muntu aha naci hanu rwose mu kabari kugura byeri nte nikundira mitsingi rwose ngiye kugura byeri barandeba ngowe ngo nta byeri yawe iri hano mu kabari kwa msa byera yinyima pe kandi ngiye kuyishyura atari ngo kandebye ukonsa gusa nuko ndemye no we nta byeri yawe iri hano oje kinumva ku kintu tatari mu cyana kane s'il vous plaît ikintu gikomeye cyane rero ese iri vangura muri mu mvuga ese ririmo riraterwa niki ese mwavuze ko ari vangura ashobora kuryanwa na FPL wenda Ben akaza kwenda kuvuga ati umuco wa kinyarwanda wenda ashobora kuri imindi bintu n'indi umuntu yakwibazaho kandi ko nibyo n'izindi ngoma zayibanjirije burya iyo tuvuga ibyerekeranye n'uburyo ku ngoma par exemple ku ngoma yenda wera ku makayibanda ari uko bavuga ko ngo abantu b'abanyenduga basa nkaho bihari ubutegetsi mu byukuri uretse mu gisirikare cyari kiganje nk'abantu b'abakiga dukoresha amagambo n'ibyo tugomba gutinyuka dukoresha amagambo uko avugwa mu bantu ko biravugwa abanyenduga n'abakiga biravugwa abahutu n'abatutsi biravugwa nuko kama bavuga ko ngo babivanye mu ntagambo ariko nyina ibintu bikaze nkaho bafite ikintu babihishe mu byukuri ariko iyo ugeze ku Mahabyarimana usanga koko abantu mu majyaruguru nabo baragiye basa nkaho bakoze yango niringaniza n'iki byose harimo ivangura ariko bigize ku ngoma ya FPR nge ntegereza ko no byahindutse ahubwo uburyo bwo kuyobora donc système de gouvernance
nukufuga ko ntegereza ko afata ubutegetsi bashora kwose kwose bavuze ko bafasha igihugu kandi igihugu cyose nibikirimo byose bigomba kugira abantu bigenerwa abandi bakigirayo bakajya gusa bagira abapfunyoraho utuntu abemeye kwayoboka abemeye kwahakwaho bakajya bapfunyoreraho muhibuka witwa Evode narabyivugiye ati ngiye niyo najya guhakwa sinahako kurimo nahako kuri ku ngoma bo guhakwa kugira ngo baguhe utuntu ntuduhabwe kubera ko ubifitiye uburenganzira ubifitiye ubushobozi ubifitiye oya kubera ko ugiye guhakwa uwo muntu kubera ko yafashe byose yafashe igihugu cyose n'ibyikubiyemo byose bose cyo ngose ngeze ko ari system du gouvernance yariho nibwo buryo bwo kuyobora buriho bwashyizwe na FPL noneho rero nabisa twereka byari umunyarwanda birabisa twereka byerekeranye ngo nyine byo gukinga abantu mu maso ngo ntabwo kubukibaho ahubwo bukaba ari uburyo bwo guhishira uwo mugambi bafite wo kugira ngo kandi umugambi utangiye kugaragara cyane rwose ndetse mbikoze mbwira kugira byumuri ko ejo ndagose nawe tumiye mu kiganiro cyanjye kejo nzakoreye ejo ngiye ufite antene ejo ku gatanu ngiye ufite antene ngiye kutwayiganiraho ingingo yerekeranye subundi igihugu ni iki subundi ubutegetsi ni iki subundi abanyarwanda ni iki subundi ubutegetsi bukora bute n'abanyarwanda kugira ngo n'abaturage bigenda gute ese mu rwanda bimeze gute se mateka yacu u rwanda ubutegetsi bwagiye bufatwa nande mu by'ukuri ese mu rwanda rwacu aho abantu babaga bafite ubutegetsi ese n'abaga bafite igihugu ejo tufite abantu nanjye natumye nteganye kuzatumira ejo tukabiganiraho ariko ntegereza rwose tugarutse kubyerekeye ivangura ko FPL ifata ubutegetsi icyo kintu yagihinduye uburyo bwo kuyobora igihugu gufata abantu bakeba indobanure bazwi akaba aribo bagenera ibintu byose bibaho bakabaha igihugu cyose yumva igihugu rwa byose kuvuga ubukungu amashuri ibyiza by'igihugu byose imirimo tututu noneho abasigaye bose abo bemereye kubaho ni ukuvuga abo badashoboye kwica umugani wa wundi abo barasaba kabarasa bagapfa none abasigaye bakemera kubashyira mu bandi banyarwanda kuko mu myumvire yabo rwose ntegereza rwose ko hari abantu b'abanyarwanda bemewe n'abandi batari abanyarwanda bemewe rwose buremaragira rwose bwanasenga ino ngingo ya mbere watangiranye rwose watangiranye munsi rwose buremo tuzayitukumbure tuyijye mu mizi tuyerekane rwose ko ikintu cyitwa ivangura ari ikintu gikomeye cyane ariko kiriho nka sisitemu de guverinanse ya FPL reka rero njye mu byanjye rwose mukomeye igihano kereka rwose ndagomba amakurikire mu kanya nitonze ibiganiro byiza rero nanjye ngiye kukazi kabaye ntugende n'abandi gushimira kuko hari ikintu uzanyemo gisubiza ibyo Ben yavugaga ndetse nanjye na Loyizi giteye intambwe ni ukuvuga ko FPL yazanye iri vangura nka sisiteme yo gutegeka icyo kintu ariho abantu bakibagirwa tuzakomeza tuganire kuri iki kibazo kugeza ubwo tuzerekana n'inkurikizi zacyo muri izo nkurikizi uzabona ko FPL yateganyije ko abanyarwanda igomba kubayobora bamwe ari abaswa kuva igihe yafatiye ubutegetsi ku gihe igihe izaburekera icyo kintu cyo tugomba kugarukaho Celestine yaragize neza ko azanye ako kantu kwerekana ubwabwo kwerekana ko FPL ibikora ari ugukina yabishingiyeho ubutegetsi bwayo ni sisiteme yo gutegeka ni ukuvuga ikirego ni ukuvuga ko twebwe abanyarwanda bya bindi Ben yavugaga ati ese ko byabayeho kera abanyarwanda bafite ibintu byo gucira iyo ngiyo bakihangana iyo ubonye hari umuntu aguteganyirije kuzaguhamba ubona icyo wagombye gukora ni ukumurwanya atari yagera kuri iyo ngingo yo kuguhamba ubona simva kumurwanya ahangaha ntabwo mva kumurwanya ngo n'intwaro ni mu bitekerezo ni ukuvuga iki bizamure ubivuge ubyerekane abantu babibone noneho nibamara kubibona abantu bafata ingamba ariko babyumvikanaho kuko hari ikintu abanyarwanda turimo kwizirikaho cyo gushaka ko tugwa muri bya bindi bya kera ngo abanyarwanda bakanabogeza ngo imfura nta ngo zishinjagira zishira muve mu gushinjagira mushira muvuge aho mubabara n'ibibazo byose bizagira hanze ubwo nagira ngo nzane ingingo ya bwana Celestine udukurikira ari mu kazi yarazanye kwerekana ko ari sisiteme ya FPL reka tugaruke yenda kuri Ben niwe wari utavuze igihe kirekire iwasanze Ben twavuze Aloyizi yatanze ingero
y'ivangura rigaragara cyane bishingiye ku moko ya duhaga ingero z'abantu usanga mu itagisi bashobora kureba bahera ku mazuru icyo gihe mu gihe cyashize yenda kubera ko amafaranga yajemo cyane bakeneye kunguka nta ukibyitaho ariko ndashaka kubibutsa ko niba abantu babaye imbere mu Rwanda muri 1994 na nyuma yaho igituma gishyize 1994 uko nkaro yizi yenda yaje kuhava nyuma yaho gatoya hari akabari ko kwa Celestini hariya ugana ku kibuga cy'indege Kanombe byari bizwi ko nta muhutu ujya kuhanywera ibyo bintu abantu bakabyemera bikaba gutyo ibyo bintu nakoze experience njyewe njyayo najyanywe n'umuntu ngo witwa ngo aramparena n'ubu ndamara rwose birashoboka nigerayo njye guhinyuza arambwiye ati niko bimeze ati kuko turi watse inzoga ati bakurindagiza ati bakagira ubu Celestini nawe murebye nsanga nta bututsi yari afite ku mazuru aherutse kwitaba Imana namaye neza buriya we kuki batamuvangu ko byari biteye isesemi ko rero batabivuga byari biteye isesemi byari nabivuze icyo gihe nari mfite n'akabari nanjye ibyo bintu nagiye ndabivuga ndavugira ku bintu nshobora gukomeza gutya reka dukomeze narigeze kuri Ben mugenzi wacu Ben wasanze yatanze ingero byerekeye ku bwoko sinzi niba nawe hari igice ubonamo ivangura cyangwa se niba nawe hari ingero ufite ku bwoko waba warabonye ku buryo twabijyanira hamwe kugira ngo twavase kuko iminota iraza kudushyirana iki kigano tuzaba tukigaruka mu ruhererekane ntabwo tuza yenda ntitunacikiza ariko tuzaba tugaruka niyo twategura ingingo nshyashya tuzajya tubanza twuzuze iyo twacikize ubushize kuko ni ikiganiro kiyobora abanyarwanda ni ukuvuga gitanga edikasiyo yo kubanyarwanda niko tugishaka Bwana Ben ijambo ni ryawe urakoze cyane Emmanuel Senga muri studio kandi ndabona turi kumwe n'undi mushyitsi witwa Ernest Anastase turakwakiriye Anastase niba utwumva turakwakiriye wafungura mikoro yawe kamera yawe ntabwo igaragara ukaba waturamuka Okay, Anastase wabanza ugakuraho televiziyo hanyuma ukaza harabibeshya bagakanda kuri kuri link yo kwinjira muri studio bakeka yuko ari yo kumviraho ariko Anastase agikoze umwanya munini arinjira arongera arasohoka n'ubu ngira ngo ni ikibazo cya netiwaka ntabwo ari ikibazo cyane ukuraho kwibeshya hari abantu benshi bagiye bibeshya ok reka rero dukomeze ikiganiro ngira ngo naza kuba ngo aje mu kiganiro ubwo n'ubundi turamwakira umufungire mikoro kuko turi kumva ibivugirwa iwe ya nagira ngo mvuge ku kijyanye n'amacakubiri uravuze uti hariho igice wabuzi kiri mu Rwanda cy'amacakubiri yes njyewe ndi umunyenduga mu Nduga harimo Butare amacakubiri ari ku Banyabutare umunyabutare wese ahageze bavuga ngo avukana amashuri atatu yisumbuye none ugasanga ari mu bantu ntago ibyo avuga ntago bashobora kubiha agaciro ugasanga rimwe rimwe baranamucagura mwakoresheje ijambo kwimira ndaza kuhava mvuga ikinyarwanda cya Uganda yenda kumuheza cyangwa kumurobanura haba mu kazi ugasanga ntahabwa uburenganzira bungana n'ubw'abandi cyangwa n'ibyo akoze bati n'ibyo abanyabutare ugasanga icyo cyonyine kiramuheza kubera akarere akomokamo ayo nayo ni amacakubiri y'akarere noneho mu Rwanda uyu munsi hariho ayandi macakubiri yandi ari mu Rwanda n'ay'intara aho abantu bakomotse mu Rwanda hariyo abasajya ni ukuvuga abantu bavuye Uganda hariyo abarundi kandi ari abanyarwanda n'ibindi
ibyo maze imesi mbona bita ngo bakavantara iyo namacya kubiri none ukibaza umuntu uva umuntu w'umunyarwanda uri mu gihugu ciwe akitwa ngo abone abanyabutare kandi arivyo najyaga numva kera bajyaga bavuga ngo mumbabareje nago nari ndi Rwanda kugira ngo bimenye neza ngo hariho umuyobozi umwe wajyaga avuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi namwe banyacyangugu icyo ni ikintu kirya mu mutima w'umuntu nk'iyo ugeze ahantu bakavuga ngo ni umunyabutare uwo ni umunyenduga uyo ugasanga icyo cyonyine kiratuma utabona uburenganzira bungana n'ubw'abandi kubera intara ukomokamo cyangwa kubera igihugu wavuyemo nimba naravuye Uganda ni ari genje mbaza ninde ndundusha ikinyarwanda ahari hariho bimwe nta navuga neza ariko nawe ari wo bimwe utavuga neza bitewe n'intara uvamo ushobora kuba ntavuga neza ikinyarwanda cyakindi cyushaka ariko ukavuva mu bice bya za Ruhengeri ukavuga uti ndajabasi agabura ndagongera ni kimwe nange hari ibyo navuga wowe ntubyumve neza nkuko iwanyu muyivuga hari ubwo navuga ingasire wowe ukabuyita ukindi hari ubwo navuga icyuma wowe ukabucyita kambi hari ubwo navuga ugasanga cyangwa indiga n'ibindi nk'ibyo so ugasanga noneho ibyo byonyine birazana amacyakubiri hagati mu banyarwanda kandi bikakomeretsa birakomeretsa cyane iki ngiki ndakivuga kuko maze kukitegereza iyo nyise umusajya kubera ko navuye Uganda cyangwa wabona umuntu wavukiye mu Rwanda ngo ni umusopecya ukamwita izina iyo ni ivangura rishingiye ku turere ridashingiye kumoka ahubwo rishingiye ku turere icyo rero nacyo gikomeje kugenda kizana ibibazo mu Rwanda ku buryo umuntu yicara muri biro bamuha ofisi runaka muri presidence akagendaga agatora abantu bavanye nabo shungerezi kandi reka babwire nabira mujya mubona ngo abantu bavuye Uganda bose hari nabo harimo amacyakubiri umuntu utaravuye shungerezi ntave na kivara nave muri ibyo bice bya nkore akaba yaravuye za kibuga biragoye kwabona akazi uwashungereza ari uri mu biro ayo ni amacyakubiri rimwe rimwe bajya bibaza mu Rwanda yuko ngo bavuye Uganda bose ngo nabo bararobanurana ni umwana washungerezi n'uwo kwande no kwanaka akarere bakomotsemo muri Tanzania akarere bakomotsemo muri Uganda akarere bakomotsemo mu Burundi usanga umuntu wavuye Burundi wavuye mu cyaro iriya za Gitega za Mwaro mu makambi ya za Mwaro adashobora uwo muri Bujumbura abo mu Kibitoki kuko ari bo begerezwa cyane ingoma nabo mu Bwiza no mu Kibitoki ugasanga bararobanura bavuye muri za Rutana mu nkambi za Rutana noneho icyo ni ikibazo kiri mu Rwanda amacyakubiri ari mu Rwanda ni menshi cyane ugiye kuyabara ni ikibazo gikomeye nkundira Beni kuko iminota irimo kutujyana amacyakubiri mu Rwanda ni menshi cyane ariko turashaka noneho ku buryo bukomatanyije uburyo twasohoka muri ayo macyakubiri cyane cyane yimakaza ivangura kuko ari amacakubiri ashobora kuba yenda narinjye kuvuga ngo yaba ari amacakubiri meza ufasha abantu bakina umupira none bagatoranya abakina neza kurusha ayo ni amacakubiri ariko meza yavanguye abantu bafite icyo bahuriyeho gifite akamaro ni ukuvuga abakinnyi beza bavanguye abakinnyi bose dufata urugero ikipe y'igihugu bayitoranya mu makipe menshi ni ivangura ariko ivangura rifite intego nziza noneho ibyo dufite mu Rwanda nk'uko mugenzi wacu Celestine yamaze kubitwibutsa tubwira ati FPR irimo kubikoramo inkunga y'ubutegetsi ni ukuvuga icyo yishingikirizaho kugira ngo ishinge wo ubutegetsi icyo nicyo tugomba kurwanya nicyo tugomba kugaragaza icyo kintu tugomba twirinde yenda biriya bito biriya bizakizwa n'itegeko ndatekereza ko
ubungubu abanyarwanda gahoro gahoro tugomba kwisohoka dusanga itegeko ryimakaza kumva ko umuntu ari umunyarwanda byonyine. Iryo tegeko rizaboneka gute muri ibihugu tubamo bikomeye? Hari ikintu kibuza umuntu kuvangurwa iyo umuntu no kukureba Ben muri Uganda ntabwo ibyo bihaba, ariko hano muri ibihugu bikomeye iyo umuntu undebye cyane nitajya kukureka. Kuki undeba cyane? Ninde waguha uburenganzira bwo kundeba cyane? Nibaza ko hari ikintu urimo kundebaho kandi utagomba kundebaho, kuko ni ubundi busanzwe ntugomba kureba umuntu ngo umutindeho. Hano ubu umuntu arashinzwe akazi ke, iyo undebye cyane ndakureka. Tugomba rero kuzamuka tukagera, yewe ntitugere kuri urwo rugero ruhebuje, ariko tukageraho umunyarwanda areba ibireba inyungu y'umunyarwanda, tukava muri buriya budode, ubudode bw'aho umuntu yaturutse, ubudode bw'aho uwo wava inda imwe, hagatangwa akazi hakurikijwe icyo bita merite, ni ukuvuga ubushobozi bw'umuntu, hagatanga amashuri hakurikijwe ubushobozi, hakabajyaho ibizami bitanga byerekana abafite ubushobozi bwo kwiga. Ibyo bintu tugomba kujya, ibyo bintu nitubigeraho bizavanaho burundu iri vango, ariko mu gihe tutari twarigeraho. Iki kiganiro kiragira ngo kirishyire imbere y'abanyarwanda batinyuke barivuge, aho umuntu yumva afite ipfunwe ryo kurivuga kandi arigirirwa abivuge, kubera ko abantu bazaba babisebye babigaragaze. Aho niho tugomba kugera. Yenda nari nguciye mu buryo sinzi niba wari warangije, ariko kubera ko iminota irimo kugenda, niba hari ikindi cyuzo washaka kongeraho umwanya ni uyu nguyu utagifite, rero twaje Jambo Aloyizi hanyuma tukagana ku musozi w'iki kiganiro kuko tuzagikomeza. Nibaza ko Aloyizi yakomeza, in fact ko tuzakomeza tuzagenda twongeraho. Urakoze Aloyizi, abwana Aloyizi. Ya numvise mwese ibitekerezo mwatanze bigenda byubaka uko ivangura rikorwa rimeze mu Rwanda. Mwavuze yuko ni Celestine bivuze ati FPR ivangura niryo yagize uburyo bwo kuyobora igihugu. Nibyo rwose, bitabaye ibyo nta nubwo yabishobora. Yabishobora gute? Yabigize uburyo bwayo bwo kuyobora, yabigize uburyo bwayo nyine, ibishyiraho irabyestara, ibishyiraho. Ikibabaje ni uko bigenda bikagera kure no mu mategeko n'ahandi hose, nk'uko nageze kubivuga mu kanya. Ariko niba nyine yarabigize uburyo bwayo bwo kuyobora, nuko ngira ngo wenda tuzabigarukaho mu kindi kiganiro, ariko nuko ifite umugambi. Ntabwo ari ukuvuga ngo tubigire uburyo bwo kuyobora gutyo gusa, ngo no, nuko ifite ikigambiriye. Ese bikora kubera iki? Ese yabigize uburyo bwayo bwo kuyobora kubera iki? Kugira ngo bizayigeze he? Kugira ngo bizagere he? Aho ngaho niho haba hakomeye, niho abantu bagomba gutekereza. Naho ibyerekeranye n'abantu bavangurana hagati yabo, icyo mwari murangirijeho nange nicyo ngira ngo nsorezeho ko mazagiye. Biriya ni abayobozi babishyiraho, kuko iyo abayobozi FPR yaba itari ifite umugambi wo kuvangura abantu, ngo bifite umugambi wabo igomba kwimakaza guha ibyiza byose by'igihugu, ibyimya abandi, ibicuje abandi, yaba bitari biri muri iyo miyoborere yayo, n'abantu hagati yabo ntibavangurana. Nigeze kuvuga ko hariho za minisiteri zibishinzwe, ariko twongereho n'inteko ishinga amategeko nk'uko Emmanuel wabivugaga. Niyo mpamvu navuze nti reka ndangize kuri icyo gihe mwari mugezeho. Iyo mu gihugu hariho iyo politiki yo guca
ivangura moko ivangura turere ivangura irya ryo ryose yacika kandi n'abantu ubwabo hagati yabo bakabyibagirwa bikajya mu mico yabo niyo twavugaga ko imico igenda yevuriwa ikura ihinduka ihindurwa n'iki ihindurwa n'amategeko abahari ihindurwa no guhura n'indi mico y'ahandi ihindurwa no guhura n'ibintu bitandukanye harimo cyane cyane ariko iyo ubuyobozi donc le système iyoboye itabica itabivanye mu buryo bwayo bwo kuyobora ntabwo bishobora gucika ntabwo bizacika mu gihe FPR kandi yo ubwayo nkirangirizeho iyo ubwayo ntishobora kwihindura ntabwo ishobora guhindura uburyo bwayo bwo kuzayobora ntabwo izabuhindura ntabwo bishoboka kubera ko ifite ikigamije ahandi nicyo mvuga ko tuzaganiraho impamvu yabikoze ifite aho ishaka kugera aho hantu ni hehe iki kiganiro ni ikiganiro cy'ubusesenguzi tugomba gusesengura tukagera aho hantu tutahageze twaba dusesenguye tukagera hagati kandi ariho hangombwa ari naho ahatuma FPR yarashyize ubwo buryo bwo kuyobora Emmanuel rero urakoze cyane ni igitekerezo nagira ngo ntangirizeho ubwo nagusubiza ijambo urakoze cyane Louise ahubwo uganye no kumusozo neza kuko icyo tugamije ni ukugira ngo dukanguke turebe ibibazo tubishakire umuti umuti wa mbere ni ugutinyuka kubibona kubyibazaho urabona ko hashize igihe kinini abanyarwanda basa nk'aho bandarwemeye ibintu birabakorerwa hejuru nta muntu ushaka kugikina avuga ni igihe rero twebwe nk'abantu tuvuga ko turi hagati y'abayoborwa n'abayobora dukemura abari abayobora ari abayoborwa ari abashaka kuyobora ari abageze ku butegetsi ari abashaka kubugeraho tukagerageza kuba twabakemura tukaba tuti aha ngaha mu by'ukuri murarengera hano ni mukora ibihagije hano namwe murirangara uwo niko kazi kacu ako kazi kacu rero nk'uko ubivuze usoza kazatugeza kureba noneho impamvu FPR ikora ese niba tumaze kuyibona abanyarwanda twe dutegetswe tugomba gukora iki icyo kintu aho niho tugomba kugera kandi rero ndashyigikiye ko turi mu nzira iki ni ikiganiro cya mbere nagira ngo dusoza numire bagenzi bacu mwadukurikiye kuri radiyo urumuri inshuti za radiyo urumuri abazacyumva no mu gihe kizaza muduhe ibindi bitekerezo mutubwire muti aha ntitwanyuzwe tuzahagaruke mutubwire muti hari ahantu mwagomba kuba mwageze ariko ntimwahageze natwe tube tubonye ingingo nshyashya kandi munatubwire izindi ngingo mushaka ko tubaganirizaho nabwiye ko mu rwanda hari ibintu abanyarwanda FPR bategetse kugira ngo bayobore nk'uko mugenzi wanjye Louise abivuze yabikoze ibishaka ibyo bintu birahari ibyo bintu ni twebwe tugomba kubigaragaza dufite inshingano zo kubigaragaza kugira ngo batibeshya ko abantu batabizi badakeka ko turi ibicucu tutabibona tugomba kubabwira hari uwavuga ngo ese ngo mwabagira gute tuzakibagira none se ugiye kumbwira ko bazayobora inkoma bazayobora si n'urusu bazayobora abantu abantu nababwira bati ibintu ntabwo tubishaka bizahagarara aho niho tugomba kugira rero ndagira ngo rero bwana Louise Simpunga ngushimire cyane ngushimire bwana Ben Mugisha kandi ngushimire n'akazi wakoze dushimire mugenzi wacu Celestine wanyarutse n'ubwo yari ari ahantu hahuze dushimire mugenzi wacu Jean Claude utabonetse ariko watubwiye ko azaboneka ubutaha twese nizere ko iki kiganiro tukigira icyacu nk'uko nsabye na bagenzi bacu badukurikira nabo kigira icyabo kibe ikiganiro cyacu duhure kuko icyo dutezemo ni icyatwese icyo dutezemo inyungu dutegerejemo ni iza twese ndababwiza ukuri ko abantu bagiye bavuga ngo kuki abantu bava ku maradiyo bakakomeza bakavuga nta kintu cyiza nko kuvuga nta kintu cyiza none se ibi twava byose byahwedemye byahwekereye hariya si ukubera ko abantu batabivuze igihe kirageze ko tubivuga muri uko kubivuga tuzabikoza hirya hino tubishakiye n'ibisubizo
nangira ngo rero inshuti bavandimwe twari turi kumwe yenda buri muntu muhe umunota umwe dusoze hanyuma tuzahure hano kwa kane wakanuta kane nako dutumira bagenzi bacu badukurikira ko kwa kane ku muri aya masaha tuzadufite ikiganiro tuzagenda twelabora tugishakira ibyangombwa nk'ubutangizi nk'umwana ukivuka birumvikana ntabwo ahita yuzura ingobyi natekereza ko mu cyumweru gitanu muzakurikira kizagifite indi numero nshyashya kizagifite indi nyubako itariyingiye reka duhere kuri mugenzi wacu Ben Mugisha urakoze Emmanuel Senga ngira ngo uri mu rugo iwanjye wari gusezera hanyuma nkafunga Je suis un peu plus de temps. Kandi ibiganiro tubagezaho ni ibiganiro biri mu mitima yacu ni ibiganiro twiyumvamo nkatwe ntabwo ari ibiganiro dukura ntabwo ibyo tubazanira ari byo twihimba ahubwo ni biri mu mitima yacu ni urukundo dufitanye kandi dufitiye abanyarwanda reka rero nanjye ngushimire Emmanuel Senga ku gitekerezo cyiza nk'ikingiki ku kiganiro cyiza nk'ikingiki twese dushobora gutangiramo ibitekerezo byacu hanyuma abanyarwanda bagafata umwanzuro ushobora kubaka igihugu kizira amacakubiri kizira amazuru kikazira uburebure n'ubugufi ahubwo kikaba igihugu cy'abanyarwanda nyabo rero iki kiganiro n'iki gitekerezo ni cyiza cyane kandi ndizera ko abanyarwanda benshi kizabubaka kikabagirira umumaro kandi ntago ari ibitekerezo byatwebwe abanyamakuru ba radio rumuri gusa ahubwo n'abanyarwanda bose bafite uburenganzira bwo kuza muri iki kiganiro bakaduha ibyo babonye bituma abanyarwanda badashobora kubana kandi bakaba nabo bazana ibitekerezo byakubaka igihugu no kutwereka hehe u Rwanda barwifuza na hehe batekereza u Rwanda rwagera rero reka ngushimire ku kiganiro cyiza nk'ikingiki wateguye Emmanuel Senga umwami Ben Mugisha osile burungi reka kumva Loise Simpunga ntabwo mvuga menshi murakoze cyane no kubashimira ibitekerezo ikindi kandi mvuga ko ngiye igihe cyose nzaba ndi tayari kuza gutanga umusanzu w'ibitekerezo kimwe nuko twiyemeje kwitangira abanyarwanda gushaka icyiza cyabanogera akaba ari nawo mugambi w'iyi radio iki kiganiro kigiye muri uwo mugambi nzahora niteguye rwose bwana Emmanuel Senga nkwifurize umugoroba mwiza nawe muri hafi namwe kuwukandagiramo nawe Ben Mugisha nkwifurize ijoro ryiza n'abandi tutarangizanye ikiganiro nabo bose ba Seretini n'abadukurikiye mwese Imana ibahe umugisha urakoze bwana Loise Mpunga wari uri aho ngaho mu Bubiligi reka rero mfite abavandimwe bakunzi baragira urumuri mbasezereho ndatekereza ko ikiganiro cyacu mugiye kugisanga muri benshi kugira ngo tucyungane n'ibitekerezo reka mbahe rendez-vous yo kwa kane utaha muzabe muri benshi ahasigaye mwese umugoroba mwiza reka usubize inkuyo bwana Ben Mugisha muramukeho tuzabonana ubutaha.